ibitsi byirata ngo Yuda yegera Tamari. Tamari ngo yari afite agatambaro akaganya kikinga mu maso kugira ngo Yuda atamenya ko ari umukazana we. Amugeze iruhande aramubwira ati niko wankumiwe ko nifuza kuryamana nawe wabinyemerera? Tamari ati no business yanjye, hano hanze dufite abantu bafite business yo kuryama, mube maso, barasaze. Wakemera tukaryamana? Tamari ati niko kazi nkora. Yuda aramubwira ngo none se ko shaka ko turyamana urabinyemerera? Tamari ati ndaryama. Yuda ati ngaho turyame. Umva uko Bibiliya yavuze. Tamari yahise amubwira ngo none se bakubwiye ko baryamira ubusa, nituryamana urampa gisasuro ki? Urampa iki? Yuda aramubwira ngo ngira ihene, ngira umukumbi, ndakohereza umwana w'ihene mu mukumbi, uzamenye ko waryamanye n'umugabo. Tamari ati ndabizi ubyutse ntiwamenye ko wageze kuryama, urasiga ingwate kugeza aho iyo hene izazira. Tamari ati ndagusigira ngwate ki wa mugore we? Ati muze nta mvura yaguye mpereza iyo nkoni, nuzana ihene nzaguhereza inkoni yawe. Yuda afata ubutware bwose yagiraga arabutwara abutanga. Ufite abantu biyambuye batafite namba. Yuda ati singuhaye inkoni siyo washakaga, ngaho ryama. Tamari ati muze ndabizi ikimenyetso kimwe ntikigira umugabo makandi kamwe. Ati nguha kandi gaki? Ati mpereza uwo mushumi wambaye. Yuda afashe ukuri kose yagiraga kuri karitsiye, muri botike, mu muryango, kuri kose arakenyurura aramuhereza. Ati ngaho ryama. Tamari ati muze nyongera kandi kamwe. Yuda ati nguha iki? Ati mpiyo mpeta wambaye. Yuda afata amasezerano yose, ayo yaherewe mu mazi, ayo yaherewe mu yitate, ayo yaherewe Shere, ayo yaherewe Nyarugenge, aramuhereza. Bibiliya yatubwiye ngo bararyamana, amutwika inda umukazana we. Yuda abyuka atazi ko yaryamanye n'umukazana, abyuka yambara ibikote bitagira ukuri. Dufite abantu bambaye ibintu ariko bidafite ukuri. Abyuka akenyera ibipataro bidafite mushumi. Tamari nawe abyukana agasakame ke n'impeta n'inkoni n'umushumi, akubise mu isakame arigendera. Yuda nawe aramanuka, ageze mu rugo aragenda afata ihene, ahereza abagaragu barabwira ngo nimushyire ya ndaya iduhereza ibintu byacu. Abagaragu baraje bashaka Tamari baramubura, bahura n'abantu bati nta ndaya mwatuboneye hano? Bati nta ndaya iba muri Isirayeli, mwayobye. Baragenda babwira Yuda ngo wa mugore twamushatse turamubura. Umva ijambo Yuda yavuze ryanteye ubwoba. Yaravuze ngo nimumureka byijyanire hatagira umenya ibyambayeho, barakuzi, urazwi. Yuda atangira kuba mu murimo yambaye imyambaro itagira ukuri, itagira ubutware, idafite amasezerano. Tabara kudukangisha ibyenda bitarimo ukuri, by'ibinyoma, gukiranukira mu mwambaro wambitswe n'iki? N'igihe. Ibihe birambika we, ibihe birambika we. Kandi abo mwuyu mujyi wa Kigali we, mwebwe mwambaye bidasanzwe we. Umuntu araburara akima yakubitamo ibubu kagira ngo ahembwa n'igihumbi ntacyo afite, irwa iskoroka. Duhuriye n'abantu mu mujyi Matewusi, gahura n'umuntu wafunze costume akaguhobera nk'ukuzi, ati yo ati sinari nguherutse, kumva aravuga ati no ese nta desa wandusha nkajya yega ibyambaro by'ibinyoma. Tamari. Yuda bamwe ubwo buzima. Ikintu cyanteye ubwoba, yanda bateye Tamari amezi 3 gusa yari igaragaye. Abazi kuzireba barayirebye bati Tamari ko asigaye agenda nk'utwite. Baragenda babwira sebukwe, baramubwira ngo umukazana wawe aratwite. Yuda arababwira ngo ninde utwite? Bati ni Tamari. Yuda ati hoya, muri Isirayeli nta muntu ujya usambana. Iyo nda yaba yarayitewe nande? Ko nta muntu usambana muri Isirayeli, ko kizira. Iyo nda yayikuye. Ikintu cyantangaje ngo Yuda ahise ajya mu gitabo ashaka amategeko hano abantu basambanye, asanga nabiri. Rimwe ni uguterwa amabuye, kabiri ni ugutwikwa. Ahita avuga ngo mugende mufate Tamari, mukoresha itegeko, mumutwike cyangwa mumutera amabuye. Yazanye ikizira muri Isirayeli. Bajya gufata Tamari, bageze yarababwira ngo ninde wabwiye ngo muntwike? Bati ni sobukwe Yuda. Niwe ubivuze? Ati amategeko yadusomeye twasanze ari kavuga. Niwe ubivuze? Ati niwe. Ati none murantwikira he? Ati bateguye stade Karubanda, aho uratwikirwa ku buryo umuntu wese azatinya ubusambanyi. Wazanye ikizira mu itorero, nta ndayiba muri ADPR, ibintu wakoze ni ibiki? Tamari atereka nze mu njyane, yinyabya mu nzu, afata ya nkoni, afata wa mushumi, afata ya mpeta, ashyira mu isakame. Ati ni mu njyane aho muntwikira. Bamugejejeyo, ati mbere yuko muntwika data buko muhamagare, muntwika yihana rero urwo ngiye gupfa. Bajya guhamagara Yuda bati umukazana we yanze ko tumutwika udahari, ngwino tumutwika ureba. Ati ubuse ntiyantera umwaka umuntu wakoze ibyaha bingana bityo? Abakubisemo ibikote
bitagira ukuri, bitagira impeta, bitagira amasezerano, bitagira ubutware. Gukiranukira mu mwambaro wambitswe n'iki? N'igihe Yuda arazamuka, babonye azamutse, protokole zidasanzwe, bamurebye bagira ngo ni Yuda wa kera, kumbi ni Yuda ubu. Dufite abantu b'iki gihe ugira ngo n'abaprofete bambaye imyambaro y'uburiganya. We maso, ibyera byose si amata, ibiri mu mazi byose si amafi. Abantu biyambitse imyambaro itabakwiye, maze ngo ahageze baramureba bati muzehe, mwakoze kutwitabira uyu muhango turimo, twagira ngo muduhereze uburenganzira dutwike Tamari.